Welcome bakunzi bacu b'Inema BTV. Uyu munsi ni umunsi babageneye wo kubashyiriraho ibiganiro bitandukanye by'abatumirwa bavuye impande n'impande. Uyu munsi turi kumwe n'umutumirwa, natwibwire twumve amazina ye kuko namwe muramubona ko ari umuntu udasanzwe, atubwire uko bimeze. Murakoze. Amazina yanjye aho nkawe ubwawe cyangwa se umubwirizabutumwa. Uri umubwirizabutumwa? Yego, ni umubwirizabutumwa wihariye. Wihariye. Nk'ubusanzwe none hari akantu gatoya nkunze kwibaza muri iki gihe cyangwa nko muri uyu mwanya turimo kuganira, urubatse? Ntabwo nubatse, ndi single ariko ifite inshingano. Ifite inshingano. Ndi ingaragu ifite inshingano. Bakunzi bacu, ako kantu muri kumva namwe, ubu ni ingaragu ifite inshingano. Inshingano ufite kandi uri ingaragu ni izihe? Burya rero ingaragu ziratandukanye. Hari ingaragu ifite inshingano, hakaba n'ingaragu idafite inshingano. Biterwa n'igihe. Buriya urugero, ubaye ufite abana uri ingaragu ifite inshingano. Ubaye ufite imyaka y'ubukure ariko wararenze no kuba umusore ukarenga no kuba umugabo, uba uri ingaragu ariko idafite inshingano. Yumva ngenda ingaragu ifite inshingano. Okay. Ntabwo wigeze umugore? Ejo ntabwo wagira abana utarigeze umugore, ese baba barababyaye, baba barabareze. Hari akantu uri kumbwira ntari kumva neza. Hari ingaragu ifite inshingano n'ingaragu idafite inshingano. Yego, buriya rero ku myaka yo gushaka ntabwo mbabwiye, ntabwo ari imyaka. Ahangaha reka mvugane ingaragu cyangwa se abantu bageze mu myaka barengeranye nk'abasaba ba King James, bafite imyaka myinshi ariko bakiri kandi abahungu. Bafite n'amafaranga. Ariko burya ntabwo ari abasore, bariya ni abahungu. Wari ubizi ko bari abantu ari abahungu? Ndabizi, njya mbibona, ndanabyumva kenshi, ntabwo barashaka. Buriya rero iyo wabyaye uba wakuze, wahinduye icyiciro. Ushobora kuba ingaragu ubana n'umugore, kubera ko hari n'igihe muba muri ingaragu mubana n'umugore, kubera ko mutasezeranye, leta niba ikuraho ububasha bwo kuba ingaragu. Ikindi wari uri kumbaza ngo kubera iki abantu bamwe na bamwe usanga ari abasore abandi ari abakobwa, ingaragu n'abakobwa ngo bitandukanye. Nabikubwiye, ingaragu ni umuntu wibana, cyangwa ingaragu ni umuntu utarasezeranye, wenda twakira gutyo, udafite, ni wa muntu wibana ariko akaba leta nayo ikaba ibizi ko yibana, kuko hari igihe uba ufite n'uwo mugore ariko leta ikaba izi ko muri ingaragu, kubera ko ntabwo mwabyerekanye. Icyo gihe rero ntabwo mwese na muri ingaragu. Ushobora kugira kuba ingaragu ufite imyaka 100 ariko akaba uri unafite n'izo nshingano. Uko kuba ufite umugore utarabitweretse ngo bimanike ku kiganza ku idarapo, ntabwo byagukuraho ubugarama. Uriya nushaka, nimba uzi uko unubatse ukaba ufite umugore n'abana, nimushaka muba mufitanye abana 10, nawe ukaba ariko mutarasezeranye nta hantu tubizi, nawe uri single, ntukajye useka abantu bari aho ngaho, nawe uri ingaragu nkatwe. None umutumirwa wacu, utubwiye ku bintu byinshi kandi by'ingirakamaro byubaka abakunzi bacu badukurikirana hano ku Inema BTV. Nk'ibisanzwe nk'aha kuri iyi televiziyo yacu cyangwa iyi channel yacu, ni nkande muntu wumva wasuhuza, tuguhe nk'abantu babiri wasuhuza hano mu bantu badukurikirana cyane, cyangwa wenda nubwo harimo n'abadakunda kudukurikirana, ariko ni bande wasuhuza? Bose ntabwo bansuhuza, aho kugira ngo babe ari njye ubasuhuza. Wowe turashaka nk'inshuti zawe ufite, nk'inshuti zawe ufite bavuga ati ndasuhuza wenda runaka, tuguhaye babiri bonyine. Njyewe ubundi bya mbere mbishyira imbere, icyo kiri imbere bwa mbere ni Imana, kubera ko inshuti zo ntabwo inshuti zanyu muri rusange, abantu bamaze gukora subscribe kuri Inema BTV, mwese ndabasuhuje, na ba bandi bareba video zanyu bakigendera nabo ndabasuhuje. Ubwo ni abakunzi n'abanzi nyine ndabasuhuje. Bose ni ukuba bose muri rusange urabashuhuje. Ntabwo nabarobanura batazajya kundeba. Sha nawe urakasa mutwe pe. None turagushimiye ko waje kudukorera ikiganiro, kandi n'ubutaha tuzagutumira uzitubwire ku by'inshingano ufite, cyangwa mbese ntabwo uduha ubuhamya buhagije, ariko uzaduha n'ubundi buhamya bwimbitse bw'umwihariko. Abakunzi bacu nabo wabaganirije neza cyane, kandi ndizera ko nabo bagukunze. Bagomba gukora subscribe kuri Blessing Hope Rwanda TV, cyangwa se no kuri channel yacu yindi bayita BNU TV Rwanda. BNU TV Rwanda. Yes. Nakagaruka hano kuri Inema BTV. Uyu mutumirwa wacu turamusezereye, ariko tubakumbuje ikiganiro cy'ubutaha tuzaganira nawe kandi kiryoshye cyane. Abakunzi bacu turashaka ko icyo kiganiro muzacyumve mu minsi mikeya, turongera tumutumire aze aduhe ikiganiro. Murakoze, kandi natwe twabashimiye, twishimiye kubana namwe mu mwanya mwaduhaye. Igihe cyose muzadukina tuzaza. Ni ikaze twebwe, ubwo mwaduhaye ikaze, ubwo natwe tuba abana mu rugo. Sawa sawa, nakagaruka, ugire umunsi mwiza.